Tekereza neza uki muzima. Ese bireba nda ye. Nawe birakureba. Umva re. Tega matwi. Byiteho. Nawe birakureba. Twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakiramajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe ubwoba bukabije, ari bwo mu ndimi z'amahanga nakwita fobi cyangwa fobia. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Uwiteka, twongeye kugushima, kongeye kumpuza n'umwana wawe wese unkurikiye kunyakira amajwi ye. Ndagusaba rero ngo udufashe ubwo tugiye kuganira ku bwoba, uba ari wowe uduhugura, ikiruta byose utumara ubwoba. Hagire ikidutinyisha kuko turi kumwe nawe. Mbyambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Mbese niki gituma wiheba, mbese n'ibyago bikwizingiraho. Se batera umura imani zagi kurinda. Mbese niki gituma wiheba, mbese n'ibyago bikwizingiraho. N'ubwabanzi bose batera umura imani zagi kurinda. Hari abantu bagira ubwoba mu bihe bimwe na bimwe, nk'abatinya ahari abantu benshi, abatinya kwa muganga, abatinya indege cyangwa ahantu hafunguye. Hari n'abatinya ibikoresho bimwe na bimwe bakagira ubwoba iyo babibonye, cyangwa amatungo. Urugero, hakaba abatinya udusimba dutandukanye, hakaba abatinya inshinge bakoresha kwa muganga n'ibindi n'ibindi. Akenshi hari ubwo ubwo bwoba buba koko busanzwe kandi bugahita bushira, ariko hakaba igihe birenga igipimo cy'ibisanzwe bigafata intera ndende nakwita y'uburwayi, ku buryo bibuza umuntu kuba yakora n'akazi gasanzwe. Ibyo nibyo nise ubwoba bukabije tugiye kuganiraho. Ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kugira ubwoba bw'ikintu, ariko mu buzima busanzwe cyangwa ku bantu benshi bikaba bidateye ubwoba. Kuko nk'uko tumaze kubivuga, gutinya kujya kwa muganga cyangwa kubona amaraso, amaraso ni ikintu gisanzwe abantu bose babona ntibagira icyo baba, ariko hariho umuntu uyabona akagira ubwoba bukabije cyangwa agatinya no kuyabona kwa kubimutera ubwoba bukabije, aribyo twita fobi mu ndimi z'amahanga. Kera hariho ubwoko butandukanye bwo gutinya ibintu bitandukanye byinshi. Ntanze nk'urugero, hariho gutinya kwandika, aribyo bitaga grafobia, gutinya amaraso, hematofobia, gutinya amazi, hydrophobia, gutinya indogobe, hypophobia, gutinya inzoka, ophidophobia, no gutinya umuriro, pyrophobia, gutinya ibitabo, bibliophobia, gutinya ibitagangurirwa, arachnophobia, gutinya inzuki, apiphobia, no gutinya abantu, androphobia, n'ibindi n'ibindi. Ariko ubu muri iyi minsi ubwoba bukabije abashakashatsi bagerageje kubushyira mu byiciro binini, navuga bitatu by'ingenzi, harimo gutinya mu ruhame, gutinya ahantu, ndetse no gutinya ibyihariye. Ni ukuvuga ni ubwoba bwo gutinya ikintu runaka.
reka rero turebere hamwe gutinya mu ruhame cyangwa ibyo nakwita agoraphobia. Abantu bafite iki kibazo batinya kuba ahantu hahurirwa n'abantu benshi kandi bakabona nta buryo baza kubona bwo kuba bakizwa n'amaguru bibaye ngombwa, bakabona ntaho baza kumenera ngo bigendere bava aho hantu. Iki kibazo gishobora kuboneka ku bantu 2-4% by'abaturage, ariko ubwo bwoba ntabwo buba bukanganye cyane. Ibi bishobora kuba mu gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu, bikaba byageza ku myaka 30 bigashira. Ariko biba ikibazo gikomeye iyo bije hagati y'imyaka 30-45, kandi akenshi bikajyana n'ubwoba bwinshi cyane budafite ishingiro ndetse bushobora kuvamo uburwayi, aribwo nakwita trouble panic cyangwa panic attack. Aha umuntu atangira kumva aremerewe n'ubwoba kugeza naho intekerezo ze nazo zitagira ikindi zongera gutekereza uretse kuri ubwo bwoba. Ubwo bwoba buba bwinshi ndetse umuntu agatangira kugaragaza ibimenyetso bimwe na bimwe, nko kumva umutima utera cyane akakubwira ko yumva ugiye kumuca mu kanwa, umuntu agatitira cyangwa inyama muscles, muscles zimwe na zimwe zigasa nk'izititiye. Navuga nka kwa kundi wumva ufite nk'igicuro ahantu hakita igisa, n'uyu ufite iki kibazo yumva asa nk'ufite ibicuro umubiri wose, akumva aremerewe mu gatuza asa nkaho yumva kagiye guturika, cyangwa akumva aremerewe cyane akagira ikiniga cyinshi ndetse agasa nkaho asa nk'unizwe ku buryo no guhumeka bimugora, agatangira guhumeka insigane cyangwa umwuka wanga kuzamuka rimwe na rimwe, akumva ko atakiri umuntu muzima ku buryo ashobora no kuyoberwa aho ari cyangwa ibyo yari arimo. Abantu bagira ubwo bwoba bukabije cyane bakazengerezwa ndetse bakumva babuze umwuka, uko biyumva kubatera guhangayika kukabatera ubwoba kuko batinya kongera kuba muri ubwo buzima, bityo bigatuma noneho umuntu atinya kongera kujya hahantu hamutera kumererwa nabi, bigatuma ahora ashaka impamvu yatuma atongera kugwa mu mutego wo kuba yakongera kumererwa nabi. Niyo mpamvu abafite icyo kibazo bahora birinda icyabahuza n'ikibatera ubwo bwoba bukabije. Ibyo rero iyo bikomeje bishobora gutuma umuntu yitere icyizere ndetse akaba yagwa mu gahinda gakomeye nakwita depression. Phobie sociale cyangwa ubwoba bwo gutinya ahantu hahuza abantu ni ikindi gice cy'ubwoba. Abantu bafite iki kibazo bakunda gutinya ahantu hahurirwa n'abantu benshi, nko mu minsi mikuru, muri za resitora, ubwiyuhagiriro rusange, kuva mu bantu cyangwa ahandi hantu hose ushobora kuba warebwa n'abandi ndetse bakaba bagira icyo bakuvugaho. Ni ukuvuga kuba ahantu abandi bantu bose bashobora kukureba cyangwa bakabagira icyo bakuvugaho. Abafite icyo kibazo akenshi rero usanga bashobora ku buryo bworoshye kuba bafite izindi ndwara zitandukanye zo mu mutwe cyangwa ibindi bibazo byo mu mutwe. Ibimenyetso bikunda kugaragara kuri aba bantu iyo bagize iki kibazo barahinduka, bakabira icyuya cyinshi, bagatitira, umutima ugatera cyane, bakagira isesemi ndetse bagatangira kudidimanga, batangira kuvuga bavuga vuba vuba, bagakomeza badidimanga, bakarangiza inkuru batakibasha kuvuga, nk'uko gahagarara ijwi n'ibyongere gusohoka. Akenshi uku gutinya ahantu hahuza abantu bishobora kugaragara ku muntu hakiri kare. Ubushakashatsi bwerekana ko abarwaye ubu burwayi cyangwa bafite iki kibazo 50% babigaragaza ku myaka 11, naho 80% bikagaragara mbere y'imyaka 20. Ni ukuvuga ko imibare myinshi y'abantu bagira kino kibazo iba mbere y'imyaka 20. Iyo bimenyekanye hakiri kare birashoboka ko bafasha ufite icyo kibazo maze akaba yakura bishira, bityo ntazagira izindi ndwara zo mu mutwe zishobora kuza nk'ingaruka z'iki kibazo. Ubwoba bwa gatatu nari navuze ni ubwoba bwo gutinya ibintu byihariye, specific phobia. Aha umuntu atinya ibikoresho cyangwa ibintu byihariye bitandukanye, aho umuntu ashyiramo ibice bitandukanye, harimo batinya inyamaswa zitandukanye nk'uko natangiye mbivuga. Cyane cyane zikunda gutinywa ni inzoka, igitagangurirwa, imbwa
ipusi cyangwa injangwe, ingurube, imbeba n'ibindi. Hakabamo n'abatinya uburebure, akaba atahagarara hejuru y'inzu ngo arebe hasi, cyangwa muri za nzu zigerekeranye twita za etaje, akaba atahagarara hejuru muri etaje ngo arebe hasi. Hakabamo n'abatinya noneho urumuri ndetse n'imirabyo. Hakazamo igice cy'abatinya gusaza, aho batinya kureba abantu bashaje, kwa kundi umuntu asaza akazana iminkanyara agahinduka, isura igahinduka, ibintu byose bigahinduka, akaba atashobora gutinyuka kureba umuntu umeze gutyo kuko uko amurebye bimutera kumererwa nabi. Hari abatinya umwijima. Ku bana birumvikana, abana benshi usanga bagira ubwoba bwo kwijyana mu nzu iyo hari umwijima, iyo hatabona. Wamutuma mu nzu atese ntikimfata, nta gikoko kirimo n'ibindi n'ibindi. Ufite ubu bwoba rero we usanga atari umwana, aba ari umuntu mukuru, azi neza ko nta kiri mu nzu, ariko akaba atakwinjira mu nzu itabona cyangwa ngo arare ajimije itara. Usanga arara yakije amatara cyangwa acanye, akaba hari akamuri niyo kaba ari gakeya, ariko hakaba habona atari umwijima mwinshi. Hari n'abatinya kuba ahantu hato, yabona kumba ari gato akagira ubwoba bwinshi cyane, akumva ko atakwinjiramo cyangwa ataza guhumeka nageramo. Hari n'abatinya amaraso, abatinya urushinge, atari ukuruterwa ahubwo no kurubona gusa, akumva ubwoba buramutashye, akumva byose birarangiye, agatangira kugaragaza ibimenyetso ku mubiri. Ku bana birumvikana nta kibazo, niko abana bateye, abana bose batinya urushinge, batinya kwa muganga, ariko biba bitangaje ko umuntu mukuru ufite imyaka 30 cyangwa 20 nawe atinya urushinge, yarubona akabiri cyuya, ubwoba bukamwica, umwuka ugahagarara, guhumeka bikamunanira kubera kubona urushinge gusa. Hari n'abatinya ibisebe cyangwa kubona umuntu ukomeretse, akaba atatinyuka kureba ku gikomere. Hari ibirenga rero kubera iby'abantu bemera cyangwa bizera, uzasanga ari n'abatinya umubare 13. Akenshi umubare ntabwo bawutinyira kuko iyo bibaye ngombwa ko bahura nawo bagaragaza impinduka ku mubiri, ahubwo bawutinya kuko bumva ko wabakururira ibyago. Iyo uwo munsi uhuye no kwa gatandatu w'isabato cyangwa vendredi, usanga abantu bamwe bibatera ubwoba, akaba atajya mu rugendo kuri uwo munsi, akavuga ati uyu munsi ni tariki 16 bihuye no kwa gatandatu w'isabato cyangwa vendredi, nari mfite gahunda yo kujya mu ntara cyangwa kujya ahandi hantu, oya sinafata imodoka kuri uyu munsi, ni umunsi w'ibyago. Akaba yahindura gahunda, agahindura icyemezo yari yafashe kubera ko wa mubare wa 13 ahuye nawo. Akaba atafata icyumba gifite nimero 16, akaba atarara mu cyumba muri hoteli ifite nimero 16. Ibi binyibukije hoteli imwe narayemo i Karongi, bampa icyumba gifite nimero 12. Noneho uwo twari kumwe bamuha icyumba gikurikiye icyanjye, ko nimero zari zikurikiranye rero wari uri ndi imbere, bari bamuhaye 11, njyewe mfata 12, numvaga ko nawe araye muri 13. Ndamubwira ese ntutinya kurara mu cyumba cya nimero 16? Twari tugihagaze mu rwakiriro, uwaduhaga ibyumba aravuga ati oya muhaye 14. Ntibigenze biteze ko nari nzi ko bikurikiranye. Ati nta hoteli n'imwe igira icyumba cya nimero 16. Nze kubera iki? Arambwira ngo ntuzi ko abantu batinya 13, ngo niyo mpamvu mu mahoteli yose batagira icyo cyumba. Mubaza niba azi ibyo mu mahoteli yose cyangwa niba ari iyabo gusa. Ambwira ko yabyize kandi ko aho yakoze hose hatatu hatandukanye nta cyumba cya 13 yigeze abonamo. Ntabwo nabashe kujya kureba mu zindi hoteli ngo ndebe ko koko ibyo yambwiye ari byo, ariko urumva ko uwo mubare 13 ari abantu bashobora kuwutinya, akaba yahagarika ibyangombwa, akaba yahagarika ubuzima, akaba yahagarika gahunda kubera ko ahuye na wa mubare 13. Nk'uko nabivuze rero haruguru ngitangira, hari n'abatinya inyamaswa zitandukanye. Harimo abantu benshi batinya inzoka ariko ayibonye akaba atayica cyangwa ikaba yamucaho gutyo, ubwoba bukamwica ayibonye ariko bigahita birangira. Ariko wa wundi ufite ikibazo cy'ubuno burwayi, we arayibona neza ku buryo asa nk'urabye, akagira bya bimenyetso
kandi kugira ngo yongere kuza kujya muri iyo nzu iyo nzoke irimo cyangwa mu rugo rugo bikaba ari ikibazo gikomeye ku buryo niyo birangiye anazi neza ko bayishe ayikanga yabona umugozi akikanga yabona akantu kose kamukoza akikanga ku buryo mu bwonko bitari byajyamo neza ko yanzoka itagihari niwe tuvuga ufite iki kibazo cy'ubwoba ko gutinya inyamaswa zitandukanye Mawawe gutekerezejo nabimana yakwibagirwa abayobose abo yacunguye we kwiheba we guhagariku mutima wawe gutekerezejo nabimana Yakwibagirwa abayobose abo yacunguye Wegutinya n'ubibiri byakwa Tukore biri manini kumwe nawe Wegutinya n'ubibiri byakwa Tukore biri manini kumwe nawe Nkuko natangiye mbivuga ubwoba bagira ku bintu bitandukanye usanga ubusanzwe ibyo bintu bitagombye gutera ubwoba ariko uwo muntu yahura nabyo ugasanga buze uko agira umutima ugatera cyane icyuya kirabize ndetse hari nabo bikomera agasa nk'utaye ubwenge ho gatoye kubera ubwoba bukabije iyo abonye cya kintu tuvuga urugero nk'abantu batinya uburebure uzasanga yari ahantu hejuru cyane akareba gato hasi ahita azengerezwa akaba yagira n'isesemi ndetse bikomeje akaba yanaruka ubwo rero urumva ko biba biteye umuntu impagarara muzi ko imbwa cyangwa ipusi ari itungo ribana n'abantu ndetse rigirana umubano ukomeye na ba nyirabyo bivuze ko rero ari ibintu bisanzwe uretse kubona ndetse no kubana n'imbwa cyangwa injangwe ni ibintu bisanzwe ariko abafite ubwoba bwo gutinya imbwa cyangwa injangwe uwo ntiyihanganira kuyibona yagiye ahantu akayibona cyangwa byonyine kumva imotse ahita atekereza ko iri hafi ye akabikinya ubwoba bukamutaha agahumeka insigane akabira icyuya akenshi iyo imusanga niyo bamubwira ko itaryana yamenyereye abantu ashobora kuba nk'ikinya agasa nk'utaye ubwenge cyangwa akaba yakizwa n'amaguru ntanahagarare yumva ko ikimukurikiye ashobora kubasha kugira imbaraga zo kugenda kuko abenshi basa nk'abafashwe n'ikinya ntibabashe no kuva aho bari ikibazo cy'ubu bwoba rero ni uko umuntu iyo ahuye na cya kintu kimutera ubwoba usanga akirinda ibyo rero bituma uwo muntu agira ibibazo cy'imibanire n'abandi niba atinya kujya ahantu harehare ntazigera ajya mu mazu agerekeranye cyangwa ngo abe yajya hejuru y'inzu urumva ko ari ikibazo ubutumwa turajya mu iterambere mu gihugu cyacu mu barubaka amazu menshi yagerekeranye niba ufite ikibazo cy'uburebure kugira ngo uzajye muri izo nzu zigerekeranye ni ikibazo niba ufite ikibazo cyo kutinya ahantu harehare inzu yawe niramuka igize ikibazo kugira ngo ujye hejuru y'inzu kugira icyo ukemura cyangwa utunganya ni ikibazo kuko bitinya kujya ahantu harehare niba utinya ahari abantu benshi ntuzigere ujya mu birori cyangwa hateraniye abantu benshi kandi birakenewe niba utinya kuvuga mu bantu nta nshingano n'imwe wazigera ufata ituma uvuga imbere y'abantu ibyo byose bizatuma ugira imibanire itari myiza nawo mu bantu kuko nta muntu ufite icyo kibazo yabize cyangwa byiyiziho ntatinyuka kubivuga akabihisha none umuntu yamutumira ati mfite ibirori uzaze kutwifatanya mu birori by'umwana wanjye reka da ati se mfite umunsi mukuru ndashaka kuzagushinga babona ari umugabo ubanye neza n'abandi usabana umuntu mwiza akaba atazi ko ikibazo kimeze avugana n'abantu bakeya mu nzu muri famiye bati dufite urubanza runaka turashaka ko ari wowe uzaruyobora turashaka ko ari wowe uzaduhagararira bizamusaba kuvuga imbere y'abantu kandi afite cya kibazo cyo kuvuga imbere y'abantu icyo gihe azanga izo nshingano azirinda ahantu hose bitume abazimusaba cyangwa inshuti ze zitamubonamo ko ari umuntu wabana n'abandi neza igihe rero uwo muntu adafite imibanire myiza n'abandi kubera gutinya nyine ko byahora na bya bintu bitandukanye bimutera ubwoba nta nubwo yiga cyangwa ngo agire ubushobozi bwo kumenya kubana n'abandi kuko
uko ugenda ubana n'abantu batandukanye ugenda wiga uburyo butandukanye bwo kubana n'abandi yuhuye n'abarakazwa n'ubusa ukamenya uko mubana ugahura n'abishima cyangwa ugahura n'abantu bavuga cyane abavuga gahoro abantu bafite imico itandukanye bigenda bituma ubasha kwiga kubana n'abo bantu ukagira ubwo bushobozi n'ubwo bumenyi iyo wifungiranye hamwe rero kubera ubwoba ntugire umuntu mubana ntabwo uniga kubana n'abandi uko bikwiye bityo imibanire yawe n'abandi ntikuri ugira ikibazo cyo kwihugiraho ugatinya abandi cyangwa ahari cya kibazo bityo ugasanga umuntu ariheba ku buryo ubushakashatsi bwerekana ko abantu bafite icyo kibazo hagati ya 50 na 70% bashobora kugira ukwiheba gukabije guhinduka uburwayi aribyo nakomeje kwita depression mu rurimi rw'amahanga abafite ubwo bwoba rero ku bintu ubundi bitakagombye gutera ubwoba usanga cyane cyane yari abagabo bashakisha uburyo bwose bakwiteramo akanyabugabo bagatangira gushaka ibyo kwifashisha nk'inzoga cyangwa itabi cyangwa ibindi biyobyabwenge kugira ngo bumve ko barenga bwa bwoba bwabo akenshi yakomeje kubimenyera niho havuka ikibazo cyo kuba imbata yabyo ku buryo kubyigobotora bidakunda kandi nubwo akoresha ibyo biyobyabwenge ntabwo bimukiza ahubwo nyine biyobya intekerezo akanya gato ariko iyo bimushizemo arongera akaba wa wundi nk'uko yarari wowe umurikiye kunyakira amajwi yawe ushobora kwibaza uti ese nakora iki kugira ngo nshire ubwo bwoba nk'uko bibabwiye biba ari ubwoba ariko ku kintu cyangwa ibintu mu buzima busanzwe bitakagombye gutera ubwoba shaka umuntu muganira kuri ubwo bwoba bwawe umuntu wizeye utagucira urubanza kuko kubona umuntu w'umugabo cyangwa umugore mukuru avuga ati nge ntinya umwijima umva biteye isoni ugatinya kuvuga ikibazo uti batanseka kandi koko ubibwiye umuntu udafite ubushobozi bwo gutega amatwi uri mukuru umuntu w'umugabo nkuko nabivuze ugatinya ukavuga uti ubuku ndebuku aha sinshobora kurara mu nzu idacanye cyangwa ntinya umwijima aho kugira ngo akumve azakugate se noneho watinyuka kunyeganyega nijoro wumvise abajura ubwo abatangiye kukwereka intege nke zawe kandi ukeneye numva ikibazo cyawe ko nawe ubukeka ko bashobora kukunegura ubyibikamo ntubihingutse ni ikibazo rero bikazagenda bikomera buhoro buhoro icyambere ni ugutinyuka ukagira ubwo butwari ukagira ubibwira iyo ni intambwe ya mbere yo gutangira kwifasha mu kurwanya ubwo bwoba ikindi ni ukugana amagurupe y'abantu bafite ikibazo nk'icyawe ibi kugira ngo bishoboke bishaka ko ujya kwa muganga ukabonana n'ababihuguriwemo mu byo bafasha abantu bafite ibibazo by'imitekerereze noneho bo bakaba baguhuza n'abandi baba bafasha bafite ikibazo nk'icyawe ibi biguha amahirwe yo kumva abandi uko babyitwaramo uko bibagendekera uburyo bakoresha ngo ubuzima bukomeze noneho bikaguha umurongo kuko burya kugirwa inama n'umuntu wabaye mu kibazo nk'icyawe ariko akabasha kukikuramo byoroha kuruta kugirwa inama n'umuntu udafite ubunararibonye ndavuga experience muri icyo kintu mu gihugu cyacu ntabwo birahagera ariko mu bindi bihugu by'amahanga cyane cyane mu bihugu by'i Burayi no muri Amerika usanga bagira amagurupe y'abantu aba azwi akora azwi n'abandi bantu batandukanye ko hari groupe y'abantu baretse inzoga groupe y'abantu baretse ibyo byabwenge bidavuga by'itabi cyangwa urumogi groupe y'abantu ni ukuvugana ama groupe agenda yikora y'abantu baba bafite ikibazo runaka bahuriyemo akabazwi noneho umuntu akagenda akayasanga bakagenda bamufasha muri ayo ma groupe ariko inaha ntago biragira groupe dushobora kuba dufite ahangaha ntago ari izi groupe ziba zizwi n'abantu bose ahubwo ni groupe ziba zizwi n'abajyanama cyangwa n'abantu bafasha abantu bafite ibibazo by'imitekerereze bakaba bazi ko hari groupe y'abantu bafashwe ku ngufu groupe y'abantu babyaye abana mu gihe cyo gufatwa ku ngufu ugasanga ababaze ayo magroupe bakanayakurikirana bityo bakaba bashobora kugenda bakohereza mu cyiciro bikurikije n'ibibazo ufite naha ngaha rero aba bafite iki kibazo bashobora kugana ayo magroupe akabafasha ugerageza kwiga kuruhura mu mutwe no kwishyira mu mutuzo ibyo nakwita relaxation mbere yo guhura na bya bindi bigutera ubwoba uhumeka winjiza umwuka mwinshi wongera usohora witonze wishyira mu mutuzo
bituma wumva uruhura umubiri wose. Ibi bigufasha kubona imbaraga zo guhangana n'ibigutera guhagarika umutima. Gerageza kwihugura ushakashakisha ubumenyi kuri icyo kibazo. Ushobora kwitabaza ibitabo, ikoranabuhanga ndetse n'abakurusha ubumenyi. Ibi bigufasha kumenya neza ikibazo ufite ndetse no kuba wabona uburyo butandukanye bwo kuba wagisohokamo, bakaguha inzira zitandukanye wakwifashisha. Nk'uko nabivuze, shaka ubufasha ku babifitiye ubushobozi, nabo bagufashe bafite uburyo bakoresha butandukanye bugufasha guhangana n'ibigutera ubwoba, babikumenyereza buhoro buhoro buhoro. Igihe bibaye ngombwa, bashobora no kugukoresha imiti ituma ubwoba bugabanuka. Ikindi rero gikomeye, hari uwakuremye, ukuzi, uzi byose kandi ushoboye byose. Uwo niwe udufasha ibyo tutishoboza. Musange, umubwire ibyawe byose, umubwire ubwoba bwawe bwose, umutabazi aragutabara. Nta guseka, nta gutaranga, nta gucira urubanza, kandi nta wazamenera ibanga ryawe n'umwe. Uwo niwe uzabasha kugukiza burundu icyo kibazo nta wundi. Uwo ni Imana Data wa twese yo mu ijuru. Ndetse abitubwira mu ijambo rye, tubwira ati, ujye wibuka ko nagutegetse gukomera no kuba intwari. None rero ntugatinye kandi ntugakuke umutima, kuko njye uhoraho Imana yawe nzaba ndi kumwe nawe aho uzajya hose. No mu gitabo cya Yesaya igice cya 41 umurongo wa 10 haravuga ngo, ntimugire ubwoba, ndi kumwe namwe, ntimwihebe kuko ndi Imana yanyu, nzabaha imbaraga mbatabare, nzabarinda mbarenganure. Mahoro kukwazi miba baro yawe yose ahenge tu Musa ya mubire aragukunda kanda za kurinda we kutinyu mami wa mahoro kukwazi miba baro yawe yose Musaya mubire aragukunda kanda za kurinda wegutinyo tinya nubiribi byako tukoremi maniri kumwe nawe wegutinyo tinya nubiribi byako tukoremi maniri kumwe nawe Ikiganiro cyacu kirangiriye aha. Wari kumwe na Gata Ruhangara. Dusenge. Uwiteka mwami wanjye Imana yanjye, nongeye kugushima kubw'ubuntu utugirira, izina ryawe rihimbazwe. Nyagasani, nkweretse umwana wawe wese ufite ikibazo cy'ubwoba ubwo ari bwo bwose, ngo umufashe, umukize, umuhe imbaraga kugira ngo akomeze kubana n'abandi neza nta nkomyi, kandi Uwiteka yerekana urukundo rwawe mu bamuzengurutse. Byambaje kandi mbisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Tekereza neza, ugire ubuzima. Ese bireba ndaye? Nawe birakureba. Umva rero. Tega amatwi. Byiteho. Nawe birakureba. Twese. Vira tureba ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 3.4